Gahe. Winsandara. Gahe, mbabarira. Winsandara. Pe. Ndakubwira ngo winsandara. Ese nta nubwo ushobora kugirira umuntu impuhwe, niba akubwiye ati ndwaye umutwe, Ngo byibuze se ndi ngo umwumve? Padiri, ndi padiri cyangwa ni muganga waje kuzigirirwa na nyoko? Reka nkwereke sha. Ariko nta kibazo. Gisa nabi cyane, reba ukuntu gisa, urabona ukinshyizeho. Gase nk'amase, gasesekare nk'amagaramara. Ese wa mukuru wawe wangawe angana iki? We yagiye kwiga. Mana, wose usigaye wiga amakangara? Njye nararangije. Ego, mukuru wawe yagiye kwiga, wowe wararangije, ubwo se wagiye kwiga mbere ninde? Njye narangije imburagihe. Ayiwe, Mana yanjye we! Cyakora mama wawe ndamukumbuye pe, cyane. Ndamugusuhuriza. Umunsuhurize, umubwire ko wahuye na wa mucuti we agiye ruguru iriya. None se ugiye? Ngiye kwiyogoshesha mu isantere. Mu isantere yo yose? Eh. Ko ari kure se? Ko n'ahandi ntaho abasaro. Ese ntabwo uzi ko natwe dusigaye dufite aho isaro hano hepfo? Ntabwo mbizi. Dore hariya hepfo hari isaro, kandi ya makeya, kandi bogoshe neza. Umanuke gutya uragerayo. Ndangira njyewe aho hafi. Wowe manuka iyi nzira, umanuke gutya hariya hepfo, urahita ubona ahantu bogoshera. Ndahamenya. Urahamenya. Bahita Dore kwande? Manuka muri iyi nzira ugende, uragerayo, bahita kwa Muzehe Gahinda. Ntabwo ndagenda mbaza. Iyi ugenda ubaza ntacyo, kimwe n'uko wanagenda ugahita uhagera. Hari igihe rero nshobora kwirambika, rambikwe mu ruzi. Ase bwa rimwe ntabwo wavuga byibuze udafise umuntu? Reka kubura nsandara aho wa mugore we, ko kunsandara nakubwiye nti subira kwirambika sengo, genda rwose wirambike, cyangwa se uvuge tugutera inkunga tuje kukurambika muri serike, cyangwa se tukurambike mu ruzi kanyarukanwe na kanyarukarinayo. Icyo ushaka ni ukunshyira muri serikeye. Wa mugore we rero, nakubwiye nti hano hantu urabona ndashaka gukora umushinga wo kogosha tengo. Ndakubwira nti rero mugore mwiza, nako nakongeyeho navuga ni mugore mwiza, hano hantu mfasha nkubonye urangije urikiriza nti ndabikora, wakoze iki ngo agiye kwirambika? Ako se mubwiye ko umutwe wari undi, nkirambika gato ngo numve ko woroha byibuze, ubu se ko ukomeje kumpamagara si imise nza nkakwitaba, kuki se nakomeze ngo ndyame? Wimvuga yahamaganye, nimba ushaka kuganya jya kuganya kwa nyoko singo, ushaka kuganya kwa nyoko. Nzajyayo. Sinshaka gukomeza kumvuganya nene nene ndwaye umutwe, uravuga uniha, hari ukurusha gusandara, hari ukurusha gusandarara. Kandi ubu ngubu ugiye wasanga uzi unyiruka. Kagenda amahanga n'amagu, cyangwa ugenda ukubira n'indi akagenda ukuba amazuru. Genda sujya. Wagira ngo mu byo wize ibitutsi ni Subira kwa nyoko bise, ujye ushaka undi muga. Wagira ngo ibitutsi nibyo ufitiye masters. Mfite? Wagira ngo ibitutsi nibyo ufitiye masters. None se ikintu cyose ko kizi? Master ni uwa? Ntabwo ushobora kuvuga ikintu. Masita se wowe ni uwa? Ni impamyabushobozi. Eh? Cyangwa se impamyabumenyi. Ego, tangiye kuntuka, tangiye kuntuka. Ase ko wavuze ko ufite impamyabumenyi ni Imyanya ukugutuka? Imyanya. Icyangombwa kigaragaza yuko wize ibintu. None se utekereza ko kuba wanze Nibyo se kuntuka? bituma ikintu cyose uvuze ushyiramo igitutsi? Oya. Ese Gahe. Winsandara. Gahe, mbabarira. Winsandara. Pe. Ndakubwira ngo winsandara. Ese nta nubwo ushobora kugirira umuntu impuhwe, niba akubwiye ati ndwaye umutwe, Ngo byibuze se ngo ndi umwumve? padiri, ndi padiri cyangwa ni muganga waje kuzigirirwa na nyoko? Genda, nyoko azi kugira impuhwe, se Kandi ntakugirira. Gahe, kandi Gahe, ibi bintu ni ukuri gukomeza kumbwira uncyurira, ubu ejo nifata inzira Wangira ute? nkagenda, nzabona unyiruka inyuma ngo uje kuncyura. Nacuye inkoko ndayibaga, wowe nimba ucura zampe n'imbwa imbetagisi kuzajya mbikubwiza ngo ni ukuri ngize n'Imana. Wagenda nona kayakanya ndagucwasa uri ihene, ndagucwasa uri inkoko. Ase ubundi gahe? Genda rwose. Ibi Birinduka. bintu wihaye byo kogosha, gahirahira ko atari kwa kundi uzagenda ugafata umuntu w'abandi ukamwogosha igipande Oya, ninshaka nzamutsitsemo, none se bikureba wiki? Shaga, uzogosha umuntu ntangare. Kubwo n'umwaka wo kwanya utangiye kunshibura. Umwaka wo Ni umwaka wo kwanyo utangiye kunshiba kuzenga Imana. Namwogosha igipande kimwe no muri ukabura, namenye ko ari wowe ukubye. Ubu wozogosha umuntu umurangize? Ko ibintu byose mbona ukora igice, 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 ngo urarasoje. Akorwe mu nda n'igiti. Ukagenda udasoje. Akorwe mu nda n'inyabutongo karindagiye. Ngaho nyumve. Zandinda kumurangiza si urabona ngewe nabaye umwicanyi kuvuga ngo nzamurangiza. Ase ubugahe, ubu ngubu uzajya unuka nanjye ngusubize mu by'ukuri? Ngo mukuri wampaye amahoro ganje singwa ko mbona guhaye amahoro, nkemera nkikora ibyo nakubwiye, uranshaka nk'iki? Haya ngo uzahambara, wahambara none kaya ko nkuherekeza, naguherekesha ahari n'imbeba ni inyarubariro. Inyarubariro nizo zonyine zaguherekeza, n'ibihunya ntibyaguherekeza kuko ntundi n'igisambo. Genda, genda, wintumbira ntuntunze, ndagutunze agatungwe ku mushito. Ndagiye nca ngaho, genda mbese. Ubu ndicara ngo nanjye narashaka. Kashaka udakuze. Naherekeje abandi. Ase gahe, uratinyuka ukankubita umweyo? Uzi Usijye kugukubita se. Gahe, uzi ko usigaye urengera ugakabya? Gahe, ugomba kujya ugira umupaka ugarukiraho. Ibi Shaka bintu ko ntabwo ari ibintu ukongera. by'i Rwanda. Wari wabona umuntu bakubita umweyo? Abikisi udapfuye. Ah? Wakwishinga yawe rushinga. Ndajyana ubwo mweyo, jyana ububike cyangwa nyagukobo. Ubundi se ko mperuka wirambitse, ntacyo wirambikanye mu isafuriya yewe, wagenda wenda wakwiruka. Ako gahe. Genda uzinge. Reka nzi gahe. Zinga rwose. Sawa, ubu mu kanya ndaba ndumva umbwira ngo nywe. Mwese genda rwose. Dore bene wanyu baje. Bande? Ujya kubakingurira. Ubu mu kanya ndumva umpamagara. Yebera. Ngiye gupakira ngende, sinongere kumva Ni umpamagara. wowe, genda rwose. Nyine jya kureba bene wanyu. Umuntu uzinduka adiha izo nzugi. Wasanga ari ba bakiriya bawe baje, ukaba uri aho wasamye ngo Wasunika utarucaho wa muhungu ko mbona uri umama atuyeho none gukinguraga neza nimba bikunani, ngaho reba amakota rwose uragasekera. Ihangane, ntabwo nari mbizi. Uzi kuko ariko rero mujye muragenda mutekereza. Ntabwo nari Ngaho reba ukuntu ngira urugi kuzajya Imana rwose uri umama atuyeho usize ya nkingane. Ubundi sinje kwiyogoshesha. None se kuza kwiyogoshesha ago amafaranga uzaniye kaya kwa runo rugi? Urashaka umufunga kiyo wibanga. Ngaho nyumvira, ku mafaranga 200 unzaniye ndashaka mu mufu ndashiremo amapata. Urongera ahantu. Ushobora genda nk'abafite ubwenge singo. None se nimba nkubwiye ngo kingwa ntabwo wafunze, nawe nkubwiye ngo ujye kurugaramaho. Nanjye ndasunitse mbona rufuye. Gasunikwe mu manga rindagira, gasunika susunika iki, gasunika amabere ganyu ko mwaje muha ibi n'agace. Uri kwirukana umukiriya. Kwirukanwe mu isi no mu ijuru. Sha, kurambabaje kuzanyuma nose ngaho ndebe. Ntabwo rucitse cyane, uzongera. Habuze dogasiye sisi ngo wikubite hasi usabifashe, ngaho shinguka nganjye kogosha, ariko rero muje muragenda neza. Ariko mujye mufata abakiriya neza. Fatwe na rwagakoco hakirase batamenya ko waha ibintu by'umuntu basanze ni make nyabake. Ubwo 200 gahunze ariko ataguraga n'umusoro musugura ngaho. Wakongera ukashaka umufundo wongeyeho n'andi. Sha. Ahubwo wari kwihangana. Kuse nihanganana kuma ngaho muzanye intebe wicare se sha. Ariko namwe mujye muteraho urugi rufata. Oya. None se abakiriya ni icyubahiro, ariko rero abakiriya bagendagana none se nka buriya ruba ruragira rwanjye kuri mama atuye ukaba uri kuvuga ngo nshaka umufunzi mufunde muhemba ngaha ku mafaranga ngaho mpa, si wowe wa mbere uje kuyogosha kuva nashinga ino sa. Ni njye wa mbere se ugiye kogosha? Ngahicara hanura. Cara hano. Asa ubundi saro yawe iba hanze. Hanze ikibazo ni icyo, ikibazo se ni icyo. Oya, inundi si cyiza, si uko ndi bukogoshe ukagenda wogosha. None se ubundi bogosha ku y'intebe? Iyo uzaniye sose nkayikogosha, ariko rero ufanye wa mukiriya. Ubu se nzajya ntegamura? Inyuma kikuzanye. Oya, ko wowe urambwira. Kegame mu bisongo gasongorwa amaguru. Wakuzana ya ntebe umukiriya ajya akegama akavimvira. Wakwegama kuri iyo nzu se hari wowe? Oya, inzira yanyanduza. Nikwanduza uzamese. Isabune irahenda, zana intebe nzima. Hanyuma wambwiye ngo ufite santimetero hayi, ngiye kukogosha, ntabwo ngiye kukudodera. Nibeshye, yewe nari nzanye igitabo cyo kwandika. None se ko utazanye ikirori? Ndaje nikuzane. Urashaka se kwirebekera? Ntabwo uri mwiza. Ndebe ko utanyogosha nabi. Eh? Ndebe ko utanyogosha nabi. Hoya, none se kanshishanga, humura rwose, kogosha ndi uwa mbere erega, bana kera narogosha. None se kuki utubatse inzu yo kogosheramo? Inzu yo kogosha se hariyo so yubatse ngo ajye kuyima yikodesha yabantumye miliyoni. Ikirori. Ego, none se ndashigifashe. Ariko kugira ngo irebe muri aka kantu kameze nako nka telefone. Ntabwo ndi kwibona. Kabona iwanyu hashikarindagiye. Wazanye ikintu Mbaho. kigaragara. Oya, wa muhungu we, komeza kuntesha umutwe. None se ikintu ko kitagaragara? Njyewe nakubwiye ngo ndogosha, narogoshe kuva kera. None se umuntu umfata none se ibintu utangiye kuruma? Wirebe ma. None se ikintu None se kigaragara? Eh? Oya, wigira ubwoba. None se ikivu izindi zivuga? Agamenyo gayo garacyaye nabyo kacyaye muri iyi minsi. Gutyo nyine. Nkogoshe gute, ngutsitsimure wose? Oya. Kuyogosha kenshi. None se ugiye kuyogosha utazanye cya gitambaro? Ewe, nanibagiwe. Waba ari ko ari cyo. Hoya. Bibiya. Iragwa. Bibiya. Kamenye izina. Bibiya. Bibiyana. Uwo muhungu, abantu bahangaha bameze nabo nk'imikengane. Kuzanye Imana. Nta muntu n'umwe wahamagaraga muri iyi nzu ngo akwita. Mbema. Wondera cya gitamba cyo kogosha abakiriya. Wakirabye vuba. Mbwira ko wakibuze. Igitambaro rwose nakiza ahantu hose na Kuzajya Imana. Reka nza kukireba. None se wabuze igitambaro bura n'umufuka wa curajana? Cyangwa wenda na ya supaneti yashaje. Kuzana n'iki byari byakunaniye? Ubu koko umuntu azajya ngo aravuga. Haha. Umuntu iyo kogosheje icyo kintu. Wasubira mu nzu ukamvanaho umunwa. Aga ntabwo ari amabyi. Tiwaje urikuza ku nzu cyangwa ukikuza mu byatsi. Ubu ni ngombwa ngo nguze kwikuza ku bintu by'umuntu koko. Ngaho ndebe ndamwambika amabyi yuzuye. Usibye uri kuvuga ngo umparabike imbere y'umwana ungana gutya. Reka nkwereke. Sha, ariko nta kibazo. Gisa nabi cyane, reba ukuntu gisa, urabona ukinshyizeho. Gase nk'amase gasesekare nk'amagara mabi. Nese cyasage. Nese sujya nk'imisatsi itakugwaho. None se hano urabona itanyuramo? Nyine. Buriya ni kano ni nk'akayungiro. None se kugira imisatsi ntabwo yanyura? Nose ubwo ya misatsi yawe ingana imeze nk'iz'abatwa zumiyeho. Aha yanyuramo. Ewe we. Wajya ukaza. Iyo misatsi yawe ikomeye nk'amaby'impeshyi urabona yanyuramo. Oya, hano yanyuramo. Si wa muhungu we watse kuza kungerageza kuzajya Imana. Waze kwiyogoshera. Reka nkogoshera. Ndagenda. None se wanyogosheho nta gitambaro? Ese ikindi nicyo uzajya ubogosheramo? Oya, reka ndebe cya kindi kindi. Kimwe kindi ubundi ntabwo ari. Mubaze, usanzwe uza kwiyogoshesha hano? None se ubu wizeye ko muzehe Gahinda ari buze kukogosha koko akakogosha neza? Yambwiye ko kera yogoshaga. Kera nyine ni kera, ariko umenya uri umwana wa viziyo. Ubu se ngaho ndebera nk'ibintu agiye kukogoshera, urumva uyu musaza ari bukogoshera gute mu by'ukuri? Ngiye kureba nimba abizi, nimbona abizi ndamwishyura. Sinteranyije, ariko umwana wanjye ntabwo nizeye ko muzehe Gahinda ari buze kukogosha. Ubaye ufashe ibitekateke ukihera kuriya nsanzwe kuvuga, ari kuvuga ibiki? Nyine nari ngiye kumubwira yuko ubu ngiye gufura kino kintu, mbese wowe ubona ukuntu gisa? Nuse utari wowe wakihehesha. Ako se Gahi, iki kintu wakihesha wowe uri umuntu muzima? Enda mfasha. Ariko niyo waba impumyi ntiwakaba. Wa muhungu, ico cyasa neza n'imisatsi nta hantu yanywa. Reba, banza oya, buretse kukikira, si kukikiriho n'amakashu none. Ese wa muhungu wenda kugira ngo Si ubundi uzi kogosha? Si wa mamwe ntakogosha. Nta nubwo ufite ibintu bizima. None si icyambere si uko ndi bugushumike? Kimwe na gito y'imisatsi nabwo yanjye aho. Nisinzane cya kindi. Oya, zana ikindi, yazi igitambaro. Hagukuta, hagukuta wa muhungu, hagukutahe. Utanyogoshe se? Akira ukoresha iki ngiki, ariko ureka kumushyiraho urwo runtu. Icyo gitenge si Kirasa wakigura? neza. Uzajya ufata ibintu naguze amafaranga wizane ngo mbyice nabi. None None si kinamuzaniye? Si ikigiye gukorera ayandi mafaranga? Amafaranga 200 ku gitenge naguze 15,000. None se hari icyo kiraba kibaye? Ako se Gahi, ubu wowe wagushyiraho icyo kintu koko, cyangwa iki ngiki, ubu koko wowe wabyemera? N'umuhungu we n'amafaranga ge nuko ukajya kurya ke n'ibihumbi bya Byibuze kimwe. kugerageza kureba. Ndara gira Gahi, kuri kumushumika cyane. Utanyica. Kuba mugabo waza Waziritse gutera. gakeya. Waziritse gakeya, uzi ko uri umuntu. None se arya imisatsi itamujya? None se ugiye kunyica? Nasi imisatsi nikujaho kandi nzeho ni Oya, oya, icyo Ako se Gahi, Gahinda, iki kintu koko iki ngiki ko ari icyo mu ngurube? Nose ninde wancokoresha ibintu sinsinga, ninde wazirumyeho? Nari nakozeho gusa, ntabwo nabyishe. Sayimana kandi mbere yaje amambadurira hurugi, none ni ibintu byanjye kubwinshi. Ewa mungu wese ujya ngo ukogosha nogoshe kera bw'abantu. Kazi karananiye pe.